Gakuba we, Gakuba. Gakuba we, Gakuba. Gakuba we, Gakuba. Gakuba we. Ruswa yireke beka kuba we iyo ruswa yirwanye beka kuba we iyo ruswa yibagirwe dutere imbere. Reka mbabwire mwese rero, nta muntu n'umwe wemerewe kugira ikintu akora akapita atarazana ndetse na bosi kugira ngo tugaragaze ibibazo byacu uko biteye. Murabyumva? Aha, naze. Naze tubwire. Niko, byagenze bite ko mbona nta n'umwe ushaka gukora akazi? Ubu ntimubona ko amasaha y'akazi yatangiye arenze iminota 40 yose? Cyangwa ubwo mwabonye nkererega muri yicarira nta soni? Umva mureke mubwire. Aba bantu bose ubona hano gapi? Aba bose ubona twumvikanye neza yuko nta muntu n'umwe ugomba gukora utaraza wowe na bosi ngo mutwishyure amafaranga yacu yose. Ahubwo icyifuzo cya mbere, muhamagara ze atwishyure amafaranga yacu, natwe dukomeze akazi nimwe muri kwitinza. Oya, ariko njye nababwiye nabwiye ngo mureke tubanze dukore wenda tuzishyurize rimwe, kuko n'ubundi murabona akazi twari tukagejeje kure. Wamwumvise? Ntabwo dukora batari baduhemba amafaranga yacu batubereyemo amezi atatu. None se ubu ngubu ntabwo twongera gukora rero, batwishyura amafaranga yacu tuhakora ibyo bashaka. N'ubundi nta kintu twangize. Data mureke mbibwire. Ejo nari ndi kumwe n'umufundi mugenzi wanjye, njye ubwanjye yaranyibwiriye ngo aho bakora barabambuye. Ntabwo mubyumva neza. Nimutuze musobanurire, nimutuze musobanurire ariko. Ntubyumva kandi yumva ko ibyo bintu bimeze. Niyo mpamvu amafaranga yacu yose mugomba kuyatuzanira uko angana yose y'amezi muturimo. Noneho natwe tukabakura akazi kanyu neza, ahubwo ni mwebwe murimo muritinza. Mubwiraze aza duha amafaranga yacu. Ariko se ubu ntimushaka kunteranya nawe koko? Ubu ahingutse ntiyavuga yuko ari ryo waboheje ngo mudakora akazi? Ariko se ubundi gabi, ubu ntabwo waba warishyuye, akaba ariyo mpamvu utabona ko tubabaye. Mwihorere sha, mwihorere. Ntagaze ibibazo dufite mu miryango yacu ko rurimo rurakinga babiri. Nawe ngo... Oya pe, ntabwo nanjye nigeze nishyurwa. Ahubwo iyo mwari muzi ko ari nanjye arimo amafaranga menshi kubarusha namwe mwese. Oya, none se ubundi kuki utadufasha ngo tumukanire twishyure, ahubwo ukadushyira ngo dukorere ubusa? Reba igihe cyose gishize, ubu se tuzakora tuzageza ryari? Nta n'igihumbi njye ndabona. Njyewe nkubwize ukuri, njyewe kari mu nda nkubwize ukuri. Mutatwishyuye turabarega ahantu hose hashoboka. Njye ndaguhereza rwose ahantu hose turahagera. Muhamagare! Ubwo bimeze gutya, mureke muhamagare, mubwire uko ikibazo kimeze, hanyuma twumve niba hari icyo yabikora. Nase nyine nimwe mwitonze. Mm-hmm.
Mbona wambaye neza se urasohotse. Kabari kafunguye. Ariko sa ntambaye neza bose babagiye mu kabari koko? Ubwo twabagoreweho. Niko menyere. Ah. Ni rya ntwa kujya kureba rutikanga ngo arimo arashaka kundangira. Simbi sari heko naringiye kuzana ubwatsi. Ngo batunura iki gitoki. Ariko numvaga kugira mu nzu wahamagara ukumva. Isimbi. Isimbi. Karame. Isimbi. Ngo yasohotse. Isimbi. Ha, arimo kumamagara. Yego kumana. Kumbona warimbye sujyanye naso. Kuri tunari iki gitoki. Kiwe na ese bisare ko ndufitanye. Hayo. Nti byanyu. Mukobwa na se wabyishinga. Aya mama. Icyo gitoki rwose nawe gitonore pe. Ngewe ngiye harahibye mu gasantire. Ukoresha telefone yanjye nimva yo. Ndajya kureba sheri wanjye yambiye ko ashaka ko tubonana. Ese Nungwe kuki kwa nakara wungu ni msoneri. Nkaga hungu? Hakoze papa nkubu kuku hundi msoneri ya gutu kwa iti. Na achu ya nwa ya mwana wa. Ariko sabiji wuzwa wuzundi mungu fatika mkunda na koko. Eh? Ukari kakara gaungu kana unikuwa kwa mwene ngofero. Deka mungiri, anu hiri jaru mungu rugose, uji kwerele mngiza, unifita mafaranga sha. Kana mshayi turotoza rugose mngira ko Aruko nagushaka. Waje tukamufatirana ukamubera umugore. Ako papa ngiye musenera ntago namukurikiye amafaranga. Amafaranga. Amafaranga sobwa arayagira. Ewe. Ndiyo nwa musangana inda mu myenda ye. Ntiyabageza amahirwe. Ubu turi adufaranga twubuhede ni kutuba tuzagutunga. Eka ngiye nuko mutamushaka kunyumva. Musenera namukundiye uko ari pe. Musenera ni umuhungu mwiza uhitonda ufite n'imico myiza kandi buriyagira n'uwo muntu bwinje. Ahubwo nuko twatinze kubibabwira ahubwo vuba ngiye na musenera dufitanye gahunda. Reka nkubwire se. Urantenguye kandi urantenguye cyane mbikubwire, sibyo? Ariko ndiko ko mpera kufita ubwenge bwa bwagiye hehe. Ninde wakubwiye ko urukundo rudafite amafaranga ruramba? Baza mama wawe. Mubaza kubwire iyaza gusanga ntafite igare ntafite iriya sambu ubona ntafite no butike ubona mubaze ko ari kunyemera warangiza ngo ubumuntu ubusa baramutse mugiye kuburara ubwo umuntu waburarira cyangwa wabugura moto ukagendaho ahubwo papa amafaranga siyo yubaka urugo uranyumvira ubu nuko ngo ubunona ha eh isimbi ni urimo kwigisha uburyo wubaka urugo sibyo none se ahubwo ubwo bukene bwo bwabwuka ndi kukubaza ni ubwo bukene bwa rwubaka simbi ega njye namaze guhitamo musonera ndamukunda kandi nawe arankunda cyane ahubwo vubangaha ari hafi kuzaza gufata irembo ndetse no kunsaba bizahita bikurikiraho kwandi ubwo kwandi Yemkerere huna arahuna nanyara huna deka mbigize kurira ubyumve rimwe kandi tuzoje kumusubirisha muri kumva iyo nyakujya kiza nkandagira mu rugo rwanje urimo kubyumva umva mukakare sigarwa no mukobwa wawe umubare bijye bitekerezo bibafite ari kubyumva kuko nyinda mutse kumunyangaha ibyo nakwa ntago mbi kusi mu mutwe wawe urawumva utekanye biragenda umva utekanye Harya sha ngo mwigaragambije nako mushaka gukora akazi. Ariko mbuza abantu bashaka akazi nkaka nkabakabuze. Noe mwe mufite amahirwe kwa mugafite nako mushaka gukora. Kwanza mwicare hasi. Nako mvugana namwe muhagaze. Ibyo byari byashye. Ariko akagasuzugura mwagatewe ni? Ndavuga mukansuzugura. Niko musore. Abantu babo bagumuye gutya. Ndaguha akazi ko kubayobora none ntago bashaka kubaka. Boss nukuri ndarengana pe. Aba bantu ntako ntabagize guhera kare ariko babyanze nta kintu nakimo bashaka gukora. Boss nurenganye musonera. Waduhaye akazi. Ntiwatwishyura.
none ubu ngubu urimo kutubwira ngo urimo kutubwira ngo dukore utaratwishyura ntago twakora turatwishyura mubanze mwubake inzirangire mbone kubishyura oya reka rwose ntago natwe twakora gutya ntago twadukora tudahembwa twekirazi niba ngombwa rero kujya tube ikintu bihwaniramo turagisenya iki kizu barayisenya Aku, ubwo ibyo uvuga urabizi cyane rwose ariko ubundi boss usibye ubundi no kudusuzugura twebwe ni mutu w'amafaranga twakoreye nibyo nibyo cyangwa se ibitabyo byo ngibyo turiyambaza inzego z'umutekano baturenga cyane tipe turakugeza ariko shaka bakuzi ko nasoni mugira hanyuma subwo ubuyobozi nibwo bwabahaye akazi ngiye mbakaza ubwo ubuyobozi bwari buhari ariko mwagiye mumenye ko muciriritse mukareka kwimanika hejuru Mureka tugisenye ariko sha. Mureka tugisenye. Mwemuretse. Mumbabarire hatagira umuntu ugira ikintu asenya hano. Eh. Eh. Ntabwo muzi ko ibintu mushaka gukora bihanwa n'amategeko. Sibyo ariko aho kugira ngo musenye ibintu mubatse mwagarare mu mategeko urabikubeza hasi oya ni musige rwose nta gikosa ariko oya byose birasenyuka bigira inzira Nibamufatanira tukwete. Na boss aguhereze. Genda yaguhe. Oya azane. Eh. Hanyuma se ko mutayisenye. Eh. Ha? Eh. Yo hagira uwibeshyaga koza imitwe y'intoki. Ngo mureke umwese ntabamarira mu munyuro. Si wumva boss? Mwagiye mumenya ko imbaraga mufite ari zo guterura no kubaka. Hasoni. Muzi n'ikindi. Mufata ibikoresho mwubaka inzu muyirangize mbahembe. Niba mutabikoze ndazana abandi babasimbura. Ntabwo ari mwe mbuzi kubaka mwenyine. Hasoni. Nge bafite akazi kenshi ngomba gukora. Mfite n'abandi bantu tugomba kuvugana gahunda zijya mbere. Hasoni mukanisha umwanya. Uragiye uyinjiye yawe igiyemo. Mukanyura Hawo ndi segako. Isiriko akazi kari kugenda neza. Muri ikintu gisigaye ni kimwe. Mukungu sinyira ya mafaranga asigaye tukaraga twayabona. Hanyuma tukica icyaka. Erega buri nyota igiye kutwica tumereye nabi. Reka muyobo. Ibintu bimeze nabi ni ukuri. Abakozi barakaye bigaragambije banze gukora. Ntabwo washobora gusubira mu ishantiye ngo ntabanje kubishyura. Ibyo se bishoboka bite? Ahubwo se ikibazo mfite kinteye impungenge. Bakaniye ngo niba ntabishyuye ntabwo basubira mu kazi ahubwo ngo barajya kundega mu buyobozi. Urumva byoroshye koko? Bakurega mu buyobozi. Ubuyobozi se ni base wabo bari abaturage bafite uwuhe muyobozi. Urumva ibyo bindekere. Ibyo bindekere ibyo byo kuvuga ngo barajya gukurega ngewe bandekere urankurikira ntabwo ikibazo cyabo ari ikibazo kiguranye urabona amafaranga yawe narafashe nyashora mu tundi tuntu bagende barya ibijumba nibashaka inzara izabice rwose ntabwo byoroshye banze pe bamaze iminsi bigaragambya urumva ibaze ko nabateye ubwoba ariko bakanga gutinya na wa wundi wajya guma ibikoresho nawe yakaniye ngo niba ntamwishye amafaranga mugezemo ngo ntabikoresho ari buzane ubwo urumva ntabikoresho dufite abakozi banze bananiye mbese nagerageje kubatera ubwo ariko byanze pe ya ntabwo bari yari abantu baterwa ubwoba n'abantu baganirizwa baterwa ubwoba kandi rufite amafuti wegendereye mu bakozi bawe
urebe mu wa wundi ubone uvuga rekijyana wa wundi uvuga re akumvuga umuzana tumushyira ku ruhande tumujomba kanu ako nago zibyo bita gutera umuna kanu nabana kugafata arahita subira yagenda avugisha bari abakozi ukanya gatubona basubiye mu kazi ubwo birakunda n'ukuntu bigaragambije n'ukuntu ibintu byose ntako ntagize pe birakunda ikize kitakunda hanyuma umufaranga bwabo urabona amafaranga nafashe ndayashora mu misiri imbere twaba twayabonye ku buryo umuntu yabanka kimwe cya gatatu ariko uzi ko ibyo muvuga ari byo muyobo hari ari kapita wabo umuyobozi wa barabakoze baramwumva kandi baramwubaha uwo mukoresha umuntu yamwifashisha kandi yadukorera umuti pe ariko ikibazo exactly uwo nguwo uwo bari urewe wowe ntubigemo nuko yadukorera umuti pe kihorere ubihoreye ku bintu byose tarangira gakuba bavandimwe rero reka mbabwire murabona ko umukiri agiye atatwishyuye kandi natwe nta kindi kintu dufite cyo gukora nta ntakazi turi gukora mwarize tukitahira ko nubundi byarangiye cyakora nanjye ndabona ari cyo gisubizo pe ahubwo mureke tugende wenda tuzazinduke tuze ejo kubera yuko nubundi ndabona imvura itangiye kugwa ntabwo uriya mugabo ashobora kugwa aho kugira ngo ejo nzagaruke byatanga njya gushakira akazi ahandi ubuse umuntu yakiguha ngaha mana uzi ubushoberi mfite njyewe Erega nanjye ntabwo mvuze ngo ejo muzagaruke mukora akazi ahubwo icyo nshaka ni ukugira ngo uriya mugabo abashe kutwishyura amafaranga yose aturimo turebe ko byibura atakwisubira hanyuma twishyura kandi nabwo bitabaye ibyo tuzajya kumurega mu biyobozi ibyo byo ni ingingo rwose mukwiye kwitondera bino bintu kuko nta muntu ugira ngo umukire ngo amutsinde ahubwo murashaka kamunane Rega no kumurega nta cyaha kirimo kubera ko ni uburenganzira bwacu tuba turimo twishyuza ayo twakoreye ahubwo buriya ni urimo kuturengana Shari wabura urakomeza kubabara gutya kugeza ryari koko Shari si uyu munsi n'ukuri ndumva ntari muri mode pe uyu munsi ndumva ntazi rwose Shari ku kazi wacu hari ikigabo ngo ni boss wacu mana yanjye wagira ngo cyaminije mu kwambura abantu nk'ubu ibaze ko amezi yose tumaze dukora nta muntu n'umwe arahemba n'ifaranga iririmo uyu munsi twiriwe aho gusa twayura nta muntu wagize icyo ashyira mu kanwa ntaki cyakora byibura basubwo nkubonye tukaba turi kumwe wenda biraza gushira cyashyari ni ukuri urakoze pe gusa nyine ikintu kimbabaje ni uko gahunda nari napanze uyu munsi yo kugusohoka numbona yapfuye kandi kubera kiriya kigabo cyanze kutwishyura shashari nyine ntakunde ntubona se ko nanjye nari naje nabyambariye ahubwo shashari ko mbona ibintu byacu bikomeje kutagenda neza kandi wenda nibura nari nzi ko hari inkuru nziza ndiboza kubwira ababyeyi banjye ku bijyanye no kubana nawe nkaba mbona bikomeje gupfa ubu noneho ndababwira ngo iki shashusho nanjye byancanze noneho pe Shawe naguze inkeke ababyeyi banjye bari kunshyiraho ngo musonera ngo uruvuga ngo nta gahunda afite ngo ibiki noneho ntaguze hari umusore bari kumpatira birirwa bambwira gusanga ariko ngiye nababwiye ko ari wowe nkunda uwo kandi nta wundi ni jean de dieu aha maese abana bo mubakire iki ariko se shuri nkubwo wamubwiwe ni iki
akoshire ubu wayoberwa ikipe muhanganye koko ehe ndese akubwiye ko ari ikipe muhanganye naho mbeshye rwose mbabarira ahubwo se sheri ubu urabona ibyo bibazo byo kukazi kanyu mufite bizarangira ryari kugira ngo nibura nteganye igihe nzabwira ababyeyi inkuru nziza sha rero sheri wanjye ntakubeshye ntabwo nzi ngo nejo cyangwa ejo bundi pe ubu ntabwo sinabona icyo bivugaho gusa icyo nakubwira cyo kandi nawe usanzwe zi ndagukunda nukuri ndagukunda pe kandi cyane nukuri ndabizi kunkunda gusa wenda ubu nuko hariho ikibazo cy'ubushobozi bukeya ariko iki kibazo nikirangira nkwijeje ko tuzahita dukora ubu nukuri pe ndabikwemereye gusa nyine nawe urabyumva amahitamo aracyari mu biganza byawe nta kibazo shire Akazi gahabwa ubwiza icyatanga umutungo w'igihugu